Ay, ibi ni ubugoryi n'ubumara. Urabona Juno ahuriye he n'uyu nguyu? Mujye mumbabarira. Mujye mubwirisha abantu ukuri, muba mubabeshya ibiki? Oya, ntiwamutumiye ngo tuganire? Reka tuganire. Nzi neza ko utizi, sinzi niba nibeshye. Nzi ko wakoze akazi ko mu rugo, simbizi. Uhera hehe uririra umusore ufite icyerekezo nka kiriya, ufite imodoka, ufite iterambere rye, uri umukozi wo mu rugo? Ariko ndabona Pastor Claude niwe wigeze kuvuga ngo Edouard Bamporiki ngo nibatamubabarira ngo urajya gucuruza amadebe. Nta munsi wasezeranye na Juno Kizigenza, nzacuruza amadebe n'amashashi. Basanga ihene y'umugabo. Ubu nakubwiye ko yaba isekurume, yaba ishashi, ni ihene, irambara nk'ihene. Ugasanga umuntu w'umusore yambaye agapantaro kamuhambiriye, kamuboshye aha hejuru, wagira ngo yicaye mu gasahani, kamanuye ku maguru, nubwo yaba atagira akaguru wagira ngo ni urubingo, kaboshye utuguru. Ibyo bita ngo ni mu icupa. Urajya mu icupa, uruhu rwarwa uri byeri. Umuntu Pantekoti yambara icupa nkande? Wabaye Mützig ryari? Muraho yemwe, muraho. Kwambara nk'ihene. Hari ibintu byateye ku bagabo muri iyi minsi, dore muri no mu mujyi mamaye ibintu byo, ugasanga abasore, abagabo bakiri bato, cyane cyane ku cyumweru, uzitegereze no mu makorari, icyo bita za ruhaya, usanga yateretse ubwanwa bugera aha. Icyo bita ubwanwa. Hari n'umugabo usuhuza ukabona ni ruhaya neza neza, wamusuhuza turaho, ngo sha hahirwa umugabo uzagushaka sha, ukabona ni ihene y'izuba. Njye mfite Kumenya ko ugomba kurongora ugahanga urana. Ubundi se wabaraga nande? Ndekura, uratangiye bwa buraya bwawe. Muraho neza se? Nari mise nanashuhaga, nari mise nshuha. Ntako pasi. Yewe data we. Kuki ugira imico mibi? Ibikariso byanje ejo nagiye kubishonesha, arundamo ibiremo, ibiremo biri guhora biranjombagura buri kanya buri kanya. Niba ndabigenza nte? Mumeze mute se nawe? Nuko nyine nibyo ndi kukubwira by'ibibazo by'amakariso gari gucika, tukaja kudodesha. None nakubwira iki ko ari byo bigezweho? Kwangirika kw'ibintu. Ubu ikariso yawe muri uyu mudugudu yose niyo makuru ahari. Umbajije rusange, si mu bantu bose. Inaha na bo ndi kwibabaho, ndi kugerageza nkabaganiza, nkareba aho nkuye igihugu. Ntangiye kuvuga kuri alubumu yacu yanjye, hasi hahise haza umugore uvuga ko namuteye inda. Mujye mubireba, narabivuze ubushize, mbishyira no ku mbuga nkoranyambaga zanjye. Maze kubishyiraho, abantu baravuga ngo ndiriza. Wese niki gituma udacika intege yego? Nta ntege ngira. Wese niki gituma udacika intege yego? Nta ntege ngira.